tuzayikorera ku manywa na nijoro nizo wayibwiye ko bikunaniye unyarima mureka mbibutse bwoko bwanjye ndabona mwibagirwa vuba ariko nawe mwakwibagirwa njye ntabwo nzibagirwa mbese ko mwabonye ukuboko kwanjye mu gihe cy'imibabaro yanyu akanya koko muribagiwe ubyumva iri gukora ntuzagwirane umutima mwigwa ibigori ubwo wari ugeze muri komini uzatangarwa wari ugezeho abana babaye bagize gute ngo barahogetse abakire bibagirwa ko n'abakijije bibagirwa ko n'abakijije muri rya shyamba ngo barahogetse abakire bazana amadahari imbere kandi ngo amahungu yari yarije barabanurigiraga ndetse amaguru bakagenda ngo bakamara igihe kirekire bagenda ngo ariko igihe barabyibagiwe bibagirwa ko igihe babakijije yego bamwe n'abatumye kuroba abantu ngo ahubwo barobye ibintu bamaze kubirunza abasiteri bamaze kunda ibintu barabirunze bibagirwa aho kujya kuzana intama barabirunze muri iri aho kugira ngo ajye kuzana intama abwiriza ubutumwa arabwiriza ariko ari kujya kugira ibitekerezo n'abayoboke ubutunzi n'ibumenya tuzabuherana umuti ukigura ibintu twahise twageze mu bikomeye ubwo uzatabarwa uzaba ufite urwibutso ntabwo mbizi wibuke hano imana yakwinjiye numara kuhakura ubwira uwiteka ngo mbereze imbaraga zo kugukorera wibuke igihe wari ugeze mu mwobo ugiye kwihisha kugira ngo urebe ko wibutse yego nurangiza uvuge ngo witeka mbese ndi kugukorera by'ukuri mbese ndi kugenda mu nzira yawe ibi ndi kugenda mu nzira yawe Imana ishimwe ko nabaye inshuti imbere zinyine ni uko ejo umugabo wabivugaga akira mu gake yego si zose natwe turabyiruka mu mapasi ubwo bigukomereye ukabona butari buke urabyibutsa ni iki cyatuma utarishima cyatuma utarikorera none se wakibagirwa ngo ndizaguhitana wazibagirwa ute bakuzingiye ku nda se wabyibagirwa mubyeyi we igihe bakuzingiraga ku nda wabyibagirwa ndetse ukabyara byawe igoye byahindanye uvuga ngo birarangiye bigeze kuri sitari wabyibagirwa niba ubyibagiwe urabeho yambariye ibigeni ngo zirahanuye dini ni uko nyine reka ngende mukinkumbuye nzagaruka mukinkumbuye iryo rata iyo batera kuwushaka wa muntu ufite pa abaye iya hejuru kuri antene ntabwo atema ibyiza ariko ni vurateri ni kure nyine niba imana yamutuje imana yabaye ndakodesha niba imana yamuhaye nishyura amafaranga ya buri kwezi ngenda kodesha ndakodesha sinabona inzu yawe niyo mpamvu turi ku irembo ntabwo n'umwitsindira mama kwizikora ntabwo azura hasi bibiri imigina agenda hasi muzagiye imbere gakeya kuzatera hake aho ngaho niho nibere ariko Imana ifiteho umugambi mwiza
yego umunsi imana yabishoboje uzapfukame heza icyubahiro waba uri imbere y'igitanda uzahereza icyubahiro yego usako kuko umubyeyi atungurwa n'igihe niko n'ejo bizagutungura nubwo rero mbese ko rero nta ntangiriro n'amahirwe imana ifashanya n'imesi kigira itangiro kigira n'imesiri uwo munsi bivuze ngo biza icyayi amahoro adahanitse ubwire ngo ubonye ibiryo nta bihari se ubwire ngo ubonye inzu se nta yihari isaha yayo izagira gute izahanurwa yego inabikurikirana ishyire mu bikorwa yego sibyo se uri mu rugendo ukabona urugendo rumaze kuramba ariko humura ugiye kugera ku iherezo ry'urugendo nuko rero imana ibagiriye neza reka nzamuka turagushimye Uwiteka Imana yacu turakunezerewe kuko uri Imana ikomeye ukiranukira kuturengera ukiranukira kudutabara yale pepe veki levo serene halepe kova makile ta emebe umwana arambwira ngo burya hari igihe uzajya utekereza igiceri cya 50 ngo gisute ubigarure mu ntekerezo usange bitari kuza vuba kubera ko Imana igiye kukuvunjira ibyari biceri Imana igiye kubihindura haleluya Imana iguhereje konti kandi igiye kuzahimba ole menene te bove eme ola tene ki evemse elevei Imana yaguteguriye ikibanza utari wamenya aho uzakibona haleluya lai bove ki ovamsaleve entene kele pavemsi evile meneve empe ibihe by'umwijima ngo bigiye kugira kuherezo ku buzima bwawe uri Imana ishoboye haleluya urentira omevi empile okay meve hayego hari inkuru z'umugisha zigiye kuza mu matwi yawe igihe cyo gukenerwa kirageze haleluya nuko izina ryawe aho kugira ngo rimenyekane ryagiye rirenzwaho utwatsi aho kugira ngo rimenyekane rikarenzwaho utwatsi ariko Imana irambwira ni ntutangarize ko utwo twatsi twose tugiye gutotorwa tugakurwa mu nzira y'amazina yawe haleluya omeve ejine meneke epevemsi elerai Imana irambwira ngo ntabwo izemera ko izina ryayo ritukwa Imana ikurinze kubyimba ibirenge kugera mu mavi kuko hari ibyo bari bagiye kugutega ukabitambuka imbere y'inzu ariko Imana ifusha ifuya ryiza kubera ko ibirenge byawe indorerwamo idirishya abantu bari kukurungurukiramo hari igihe bazari gushakiramo be kuribona hari igihe bazahagarara muri iryo dirishya bakurunguruke bakubure kuko hari ikindi cyicaro idirishya rigiye gukingwa ryo kukurebera mu bukene no mu gasuzuguro Uwiteka akinze idirishya ry'igisuzuguro bakurungurukiramo hari igihe uzaba umushumba w'itorero hagarara ku cyo Imana yavuganye nawe mwamba arambwiye ngo guhaye inkoni y'ubushumba haleluya omene taeke peyi ego akira inyenyeri y'umugisha iba imbere y'icyumba cyawe nubwo uri umukene Imana igire hamwe nawe Mana nushimwe onevele tevokile menevei hari ibikoresho bigiye kuza mu rugo rwawe ibyo kuriraho ibyo gutekamo Imana yabonye yuko bikwiye Imana iranduye uruyuzi rwari rugamije kukugemurira ibibi Imana iranduye uruyuzi rwari kuzatera ibihaza bikaza ari umushari ku buzima bwawe urwo ruyuzi Imana ruranduye ibyo bihaza utari wabishyira mu kanwa urakoze mwami haleluya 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 yale palo neve ekete vendere hari icyo Uwiteka aremye muri uyu mugoroba ngo mureke mutege amatwi
bana banjye nzanye intsinzi ku buzima bwanyu. Umwami aravuze ngo imitego y'abanzi n'abangirizi iyi saha ngo Imana yiciyemo kabiri bazabitega bye kugira icyo bifata ngo kubera ko Imana ibivumye. Imana ivumye imbaraga z'abarozi ku buzima bwanyu. Haleluya. Imana irakinguye ingendo za benshi zari zarafunze. Bahanzi Imana iravuze ngo Imana ivugane nawe ngo wavuye ku mwanya ariko ngo Imana igiye kugusubiza ku mwanya, kandi ngo umwanya ugiye gusubiramo niwe Imana igiye kugutabariramo. Imana igiye kugutabara buno vuba bidatinze. Inzitane n'amagambo n'ibyabayemo Uwiteka agiye kubikuramo kugira ngo agutabare, ariko azagutabara yamaze kugushyiraho wari uri. Urakoze mwami w'abana, uri Imana ishoboye, uri Imana ukiranuka. Turagushimye kubw'umurimo udukoreye muri uyu mugoroba. Watwoherereje umukozi wawe yadusengeye, natwe turasenze tugushimira ku nkuru z'umugisha ubashije kumwaturaho. Mana ntuhabwe icyubahiro. Umwami arongera arambwiye ngo arongera kugarutseho ngo igihe cy'umubabaro cyabaye umushahara urenze, ngo niko igihe cy'uburyoherere bw'ubuzima bwawe bugiye kuza, ngo ntihazajya haza umushahara wisokeje, ngo kuko Imana yavuganye nawe uwo mushahara ntabwo uzajya ukuraraho ngo ukwirirweho. Urakoze kuri Imana yacu bwite. Turagushimye ko muri iki cyumba twari duhe turi benshi, ntawe watumiye undi, wari umuhamagaro wawe. Izina ryawe rishimwe. Turasenze no kugira ngo utugirire neza. Ababyeyi bose ubahe umugisha, uwatwakiriye muri uru rugo umuhe umugisha, umurengere kuko wivuganye nawe, uvugane nawe cy'ukutumarishita kuko kumbabye. Aleluya. Sengera guhamagarirwa umutumiro w'umugisha. Sengera intumwa y'umugisha igeze mu rugo rwawe. Hari icyo Imana ikoze. Imana irambwiye ngo iyo yakoze iba yakoze, ntabwo yanezezwa no gukora ibice. Imana arambwiye ngo burya nawe hari igihe Imana izaguhindurira cyane. Imana irambwiye ngo igukuyeho ibisasu by'amagambo. Imana ibibondo byose bakujugunyiraga by'amagambo, Uwiteka ngo arabyishe, arabitubije, azanye amena, wazanye kizimyamoto, kandi yakizimiriza amagambo y'ibisasu mabi ku buzima bwawe. Haleluya. Mana ntuhabwe icyubahiro. Uyu mumama n'umucuruzi ndamusengeye ngo umushyigikire, umurengere urugo rwe. Amena. Onte emeve kilevanse Geneveyi. Ivugabutumwa ryawe Imana igiye kongera kurishyigikira. Mana nushimwe ibihe byose. Turasenze tugushimira. Umwami arambwiye ngo nimubwire ngo agukuyeho ikigeragezo cyo kurwara umutwe. Ikigeragezo wagiraga ngo cy'umutwe. Umwami arambwiye ngo nimbikubwire ngo yuko icyo kigeragezo yakibonye. Ikigeragezo cy'umutwe urenze. Haleluya. Ku mpamvu z'iki Imana ikoze mu buzima bwawe. Haleluya. Urakoze Mana ko amenye ikigeragezo yari afite. Urakoze ko hari icyo ukoze ku mukobwa we. Urakoze ko hari icyo ukoze ku mwana we w'imfura. Urakoze ko hari icyo uremye. Urakoze ko umuhereje dosiye kandi akaba yihuse. Urakoze ko ububuye ibyari byarubitswe ukaba umwandikiye ibishyashya. Izina ryawe nirishimwe. Turakunezerewe ku byiza utugabiye muri uyu mugoroba. Izina ryawe nirishimwe. Turasengeye umurimo wawe mu mitima yacu, ubugingo bwacu wabwemereye kugukorera. Umurimo wagiye utugabira turawusengeye. Dusengeye umurimo w'ubuhanuzi, dusengeye umurimo w'ibwirizabutumwa, dusengeye imirimo mwami yaburirimbye, turasengeye imirimo yose turayishinganishije. Niko dusengeye abarwayi bagirire neza. Igihugu cy'u Rwanda
utugirire neza, abagituye ubagirire neza. Turashinganishije kugira ngo umutekano wo mu gihugu cyo mu ijuru uze ufashe ingabo z'igihugu cy'u Rwanda. Urakoze kumvishe gusenga, turagushinganishije n'imiryango yacu, utugirire neza kandi ibyo watuvuzeho ibyo nabyo turabitegereje tubisengeye mu izina rya Yesu. Amen. Imana ikiranuka,